Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi turabasuhuje, ngiye kuganira na Jean-Jacques Bosco. Jean-Jacques Bosco muramumenyereye, aba muri Canada hano yitwa Vancouver, akunze gusesengura ibintu bya politiki hano kuri radio inkingi. Jean-Jacques wiriwe? Eh Gaspar wiriwe neza. Ye komera rero tujye kuganira ku kintu gikomeye cyane kitwa Inzika n'Inzigo mu Banyarwanda. Ese ubwiyunge burashoboka? Iyi nteruro rero iyi nyito n'umuntu ukunda radio inkingi wayinyoherereje, yanditse ibintu birebire cyane anyereka ko hari Inzika n'Inzigo mu Banyarwanda, ko ndetse ubwiyunge bukiri kure yibaza niba kuko buzashoboka. Ubwo rero tugiye kurebera hamwe Inzika n'Inzigo ni iki mu Banyarwanda, iteye ite, izarangira ite, kuko uwo mukunzi wa radio inkingi aremeza kwihari. Jean-Jacques, Inzika n'Inzigo, wowe wakubaza ati Inzika ni iki, wamusubiza ngo iki? Urebye icyo ni ikibazo gikomeye cyane, nubwo umuntu yagerageza kubigenekereza mu buryo bwa filozofiyi cyangwa se uburyo bw'imibereho y'abantu cyane cyane mu Rwanda. Urebye Inzika, umuntu yavuga ko ari umujinya ubikwa n'umuntu wagiriwe nabi, agambiriye kwihimura, kwishyura, gusabwa imbabazi ku kintu yaba yarahemukiwe. Ariko nanone Inzika akenshi usanga iba iri ku muntu umwe ku wundi, urebye ni ku muntu yagerageza kubigenekereza. Nibyo rwose, Inzika ni ikintu wa mugani n'umuntu ku wundi, mufite icyo mupfuye ukavuga uti uriya muntu mufite Inzika. Ariko Inzika uravuga uti ngo ufite Inzika, ariko mushobora kwiyunga mugahura mukanwa byeri mugasangira inzoga ukavuga uti turiyunze, ntabwo nkikurakariye. Mbese Inzika irimo uburakari ariko bushobora gushira. Naho Inzigo, Inzigo Jean-Jacques wavuga ko ari iki? Urebye Inzigo ni ikintu gikomeye cyane, umuntu yavuga ko ari nk'ububiko bw'umujinya ndetse w'umurandura nzuzi, ushingiye cyane cyane ku guhora, kubera ibikorwa yenda by'ubugizi bwa nabi, cyane cyane kuma umuntu yariciwe cyangwa se umuryango wariciwe undi. Hanyuma rero ishobora no kubona n'ubwoko ku bundi bushaka kuzihimura, cyane cyane guhora ku bundi. Noneho rero icyo umuntu yakwibandaho hano Inzigo aho itandukaniye n'Inzika ni uko ubundi Inzigo ni karande ishobora gukomeza igisekuru mu kindi. Ibyo uvuga nibyo Jacques, Inzigo ni ikintu gikomeye cyane. Inzigo impamvu ikomeye nuko mu Kinyarwanda bavuga bati Inzigo ishira ariko abantu bahoye, no kuvuga ikintu, no kuvuga ko umuntu yakwiciraga umuntu na ukavuga uti nzabicira abantu mu muryango wanyu kugeza igihe nzavuga nti nange ndihoreye. Icyo gihe rero bavuga ko Inzigo ikomeye cyane, bavuga ngo Inzigo idakaraba. Urumva Jean-Jacques, Inzigo idakaraba rero ni Inzigo bavuga ngo idashobora gushira. Bavuga kandi Inzigo iziritse, no kuvuga ko Inzigo iziritse, ibikiziritse nyine no kuvuga ko abantu igihe batarahora Inzigo ibikiziritse. Inzigo kandi burya ni ikintu kibi cyane, kuko iyo bakoraga ibyo bintu byo guhora, wenda turi bubigereho, bafataga abantu bose babagabo n'abahungu bo mu miryango bakabica bose bakabakuraho kugira ngo bihorere. Ariko burya Inzigo ntabwo ari kwica gusa. Jacques, nasomye mu bitabo by'amateka washobora no kugirana n'umuntu n'Inzigo cyangwa imiryango ibiri ikagirana Inzigo, kubera ko wavuga kuti hari abantu batwimye umugeni ni Inzigo. Uwo umuntu wakwimaga umugeni uko yabaga gusuzuguye avuga ati ntabwo warondongorera umukobwa cyangwa umuhungu wanjye ntiya. Urumva harimo ibintu byo gupingana Jacques. Nibyo koko nk'uko bivuze, Inzigo ishobora kuba ibintu by'uko umuntu aba yarakubujije amahirwe, yarakubujije, yarakwatse icyubahiro ariko gikomeretsa cyane, ariko cyane cyane nk'uko tubivuze gikomeretsa abantu benshi bashobora kuba umuryango, bashobora kuba ubwoko. Ndetse urabona nko mu mateka y'u Rwanda, tuvuze nk'Inzigo, abantu baravuga bati hari Inzigo yenda yatumye abantu bicara mu byo twakwita Inzigo ya Rucunshu, ni ukuvuga Abanyiginya n'Abega. Abantu bakavuga bati Abahutu n'Abatutsi hari Inzigo bafitanye ya karande. Ndetse wagera mu bintu byafuga asanga bavuga bati Abanyenduga n'Abakiga hari Inzigo ihari. Ibyo turi bigeraho mu mateka Jacques, reka tumanze wenda twarangiza aya magambo abiri y'Inzika n'Inzigo. Nari maze kukubwira nyine
ibyo by'inzigo iziritse, inzigo idakaraba, ariko hari n'ibyo bita kubagarira no gusukira inzigo. Ibyo bintu urumva ni Kinyarwanda gihanitse kubagaruza icyari cyuzi ku imyaka iyiraye barayibagara bagakura kugira ngo ikomeze ikure, ndetse bakanayisukira n'ukongera bakayishyiraho ibitaka rwose, cyane cyane iwanyu ngira ngo mu majyaruguru basukiraga ibirayi bakabyongeraho ibitaka kugira ngo bikomeze bikure, iyo giribe rinini noneho ibirayi bishore. Kubagarira rero no gusukira inzigo ni ikintu gikomeye cyane, nacyo ni nko guhora uyibutsa uvuga uti cyahari reka nyihembere igihe kizagera. Biriya uwo muntu watwandikiye aduhaye urugero nkari ya Kagame yabwiraga abana b'Abahutu ati mwabana mwe b'Abahutu baso baricanye mugomba gusaba imbabazi. Urumva nibyo bintu byo guhembera inzigo ni nko kubibutsa ati muri inzigo mwabana mwe, kuko Abahutu bisha Abatutsi muracyari inzigo. Rero nuko abana buriya ntibabyumvise, ariko nicyo uyu muntu yatwandikiye aduhaye urugero nsanga Jacques sinzi icyo bivugaho. Nibyo ibyo umuntu yakwita kubagarira cyangwa se guhembera inzigo, n'amagambo cyangwa ibikorwa bihora byibutsa ko abantu bagiriwe nabi bibaye ngombwa bashobora kwihorera. Ntabwo biba ari uburyo yenda nakwita bugaragara ku buryo yenda umuntu yakwita uburyo buziguye, ariko babyumvisha abantu ko hari ikibazo kiri hagati y'abantu kandi kigomba gukemurwa, abantu bahemukiye abandi cyangwa se abantu bangirije abandi. Ndetse ugasanga igihe cyose bihemberwa n'abategetsi aribo bavuga bati ibi nibiba tuzarangiza bariya, urebye niko guhembera cyangwa se kubagarira inzigo. Ye, urakoze Jacques. Buriya inzigo ni inzika, mbese umuntu yavuga ko bifite amateka, cyane cyane inzigo. Inzigo mu mateka y'u Rwanda nk'uko warubitangiye ifite amateka umuntu yayacamo gakeya mu bushakashatsi bwawe, hari ibyo wibuka? Urebye ikitegerezo kiragaragara, iyo bavuze bati hari inzigo y'Abahutu n'Abatutsi, nta muntu utabyumva, nta muntu utabizi. Niyo mpamvu ibibazo tugira bikomeza kuba karande. Iyo urebye uko twabyize n'uko tubisobanurirwa mu mateka, mu bitekerezo, ari iyo twakwita mbese ubucurabwenge bw'Abanyarwanda, abantu baravuga bati aho byaturutse mu kinyejana cya cyenda niko bagenekeza bakavuga bati Abahutu nibwo bagize mu Rwanda abantu bita Abahutu, mu kinyejana cya 11 nibwo Abatutsi bagize mu Rwanda, ariko tutibagije ko n'Abatwa aribo babanje ngo bahagize mu kinyejana cya 7. Jacques, nakwibutsa ariko ko ibyo bintu by'amateka bimeze bityo ubungubu ari ibintu bikurura impaka ndende, ndetse ubungubu mu Rwanda bavuga ko Abatutsi aribo bahageze mbere, ni ibintu bikurura amateka cyane. Ariko komeza. Ubundi rero umuntu wese ufite nyiri inkota nubifasha akarumyo, umuntu wese ufite ubutegetsi, ufite icyo nakwita imiyoborere y'abandi, niwe ushobora gushyiraho amateka ndetse akaba yahimbahimba icyo gihe agenderwa, ariko nyuma akagenda akazasenywa. Ikibazo rero nashaka kuvuga ahangaha ni imibanire abantu bagiye bavuga, imibanire y'Abahutu n'Abatutsi ishobora kuba yaraturutse ko ngo niko bivugwa, niko twabyize mu mashuri abanza, mu mashuri yisumbuye, cyangwa se mu bitekerezo by'abantu no migani bavuga ko Umututsi yaje azanye inka, icyo twakwita donc le gros bétail, umuhutu akaba yenda yari afite ubwatsi n'imirima, no kugira ngo bagirane ubucuti cyangwa se babashe guhahirana. Ubwo ni ukuvuga ko ibintu byo gushyingirana bakagenda batangana abageni, ariko nyuma yaho ngo haje kuzamuka ikintu umuntu yakwita ubugome bwagiye bugaragara mu byo bitaga ubucakura, mu byo bitaga ubuhemu, ndetse bigera naho umwe yaje guhaka undi, cyane cyane ko umututsi yaba yaharatse umuhutu. Ubwo ariko ntibibujije ko hari n'abandi bantu muri ayo moko yombi icyo gihe bumvaga ko bashobora yenda kuba bagira ubwubahane, nk'uko mu masosiyete mu bwoko bwose ntabwo abantu bose ariko babashaka kubangamira cyangwa se gukinagaza cyangwa guhemukira abandi. Ubwo rero ni ukuvuga ko ikintu cyagiye kigaragara ni ikintu cyo guhembera ibintu by'inzika, ariko iyo unyuze mu bintu twakwita bya gacamigani, bya kabarankuru tugenda tubarirwa, kuko mu Rwanda ni kuko dukunze kubibona, ni igihugu cya gishya cyagendeye ku byo twakwita tradition orale, kugenda abantu bahererekanya ibitekerezo bavuga batandika, usanga hazamo ibintu byinshi byerekana ko hagiye haba inzigo, ngira ngo wende ujya wumva ibyo
bavuga ngo wica umubyara wamashira unarangize n'umuryango urebye yenda sinzi niba bibuka ibintu byose bijyana n'imigani y'Ikinyarwanda ngo ngucire umugani nkubambuze umugano nuzasanga ikantarange zasangi ubukombe bw'umuhoro buziritswe ku muganda na ubukombe bw'umugabo buziritse ku muganda w'inzu harabaye ntihakabe hapfuye imbwa n'imbeba ibintu nk'ibyo cyane usanga rero Jacques ndagira ngo uce mu ijambo waruvuze ibyo bintu byo kwa mashira ibintu byo kwa mashira reka tubigaruke yo gatoya niho hambere umuntu ashobora gutanga urugero rw'inzigo umwami Mibambwe urabyibuka ko ari we waje yarwanye na mashira bibaho birakotsora mashira aramutsinda ariko Mibambwe ntiyabyemera aravuga ati agira cya kintu cy'inzigo cy'inzika aravuga ati nzamwihimuraho umunzi umwe rero nibwo yagiye aravuga ati rwose mashira yari umwami wo mu nduga hariya w'umubanda nduga ngari ya giki hariya Jacques Ndugangari ya Kibanda. Ya Kibanda, nibyo nyacyo. Noneho rero ngo araza aravuga ati mashira rwose reka twiyunge umpumukobwa murongore mashira arongoro witwa bwiza bwa mashira budashirirora nirongorwa ngo yari mwiza cyane uwo mukobwa. Noneho ndetse na mashira Mibambwe aramubwira ati nanye ndaguha umukobwa wanjye ariko ngo aramumwoherereza amuha ikintu kimeze nka mission wa mugani mu Rwanda nibavuga ngo ni mission atuzandebera ibintu byo kwa Mibambwe uko bimeze bambe byo kwa mashira nzamutsinsura niko byagenze rero kuko Mibambwe yagize atya araza atsinsura mashira amwambura igihugu cye cyanduga aragifata ariko urumva ndashaka kukwereka nyine ko iyo nzigo n'inzika yibitse akavuga ati nzashirwa muri imbuye icyo gihe rero niho ibisha abantu bose ibyo ngibyo bavuga ngo yice mubyara na mubyara ngo ejo nta uzamenya uzahora n'icyo gihe ni mashira wabivuze ni Mibambwe wabivuze nyine avuga ko bagomba kurimbura abantu bo kwa mashira mu mateka rero nanone tubonamo ibindi bintu uwo mukunzi wa radio inkingi yanyandikiye ibintu birebire cyane ariko hari aho yibutsa ko uriya mudage witwa Charles Kandt ageze mu Rubengera uziko badage ari bo bageze mbere mu Rwanda baragiye rero bari bafite ikintu kimeze nk'ikigonyi rubengeraho bari bakambitse ngo yasanze abahutu bavuga batari kwa batutsi bakabona uwo muzungu batuye umuzungu warakomeye reka tumubwira akababaro kacu arango bamwe baramubwira bati hari ya rwose hari abatutsi batumereye nabi baradukubita batwambura ibintu byacu badukoresha uburetwa noneho umuzungu rero iyo usomye mu nyandiko ze yanditse yaravuze ati nkigera mu Rwanda numvise abantu bahora bavuga ngo abatutsi babamereye nabi ati nageza yaranditse aravuga ngo abo bantu bahora baje misa donc ngo barira nk'abana bakababwira ati se mwebwe mwagezeho mukirwana uyu muntu rero yarambwiye ati nyuma y'imyaka 50 abahutu niho bashoboye kwivumbagatanya urumva rero ni ibintu birebire ndetse hari naho havuga ibintu byerekeye mwungeri wa Nyankaka mwungeri wa Nyankaka nawe umwami w'u Rwagasabo ngo mwungeri wa Nyankaka yari umwami w'Uburiza na hariya mu Bumbogo ndetse no mu Bwanacyambwe akomeye cyane noneho ngo umwami wo mu Rwagasabo aramutumira tuzaze tuganire mu by'Imana mutumira mu by'Imana hariya noneho ngo agezeyo uriya umwami wo Rwagasabo abwira abantu be babishi bakabuhariwe banyura inyuma bajya kwa mungere wa Nyankaka bica abagore bica abana bica nta muntu umwe wasigaye bica inka barazinyaga nta muntu umwe ngo wasigaye igihe rero mungere wa Nyankaka tahiye asanga ibintu byaracitse niyo mpamvu bavuga ngo byadogere nk'ibyo kwa mungere wa Nyankaka Jacques uwo n'umugani wa Kinyarwanda nuko yaragarutse asanga amazu yose baratwitse asanga nta muntu n'umwe ukoma muri uwo muryango we asanga nta nka n'imwe agifite asanga mbese nta kintu na kimwe gihari ngo yagiye hejuru y'urutare rero yaramanuka yikubita hasi arica ibyo nabyo nyine byerekana ko uriya mwami rero wa Rwagasabo bari barapfuye ibikintu kugira ngo nyine ubwo bari bararwanye aramutsinda akomeza kuvuga atari ko amaherezo nzana gutsinsura tu umuntu yakomeza yavuga n'abahinza uko bagiye babatsinsura umuntu rero yavuga na Rucunshu sinzi warugiye kuvuga Rucunshu Jacques nashaka kuvuga ko iyi urebye y'abantu bagerageza kureba uko amateka yo mu Rwanda yatangiranye n'amaraso akabije bavuga Rucunshu bavuga ukuntu umwami
Rutarindwa yishwe na Kabare na Ruhina nkiko bagira ngo bimike Musinga ibyo bintu namushiki wabo Kanjogera na Kanjogera ari nawe wari bimirije mbere ko yenda yimika umuhungu we Musinga iriya rero iyo ni Inzigo bahora bavuga batari kubanza ari nacyo kibazo ubwoko bita bega n'abanyiginya ariho umuzi wawe ukomoka ndetse ugasanga ibintu nabyo bikomeza kudukurikirana kuko abantu bagenda bacikamo ibice kubera ko abantu bumva bihimura n'ibintu byabayeho batanazi bumvise ari ugasanga bikomeza gukurikirana abantu n'abana babo batazi n'ibyo ari byo ndetse ubwo urabona ko ibibazo ni byinshi baravuga bati abantu bakazamuka bakavuga ati habaye revolution 59 ndetse turabivuga uko byakabaye bati wari perezida Kayibanda yari yafashe umwanzuro w'uko revolution yakoze ari ya rubanda rugufi ayo yitaga abahutu bari barakandamijwe n'abatutsi bari barakandamijwe ndetse n'abandi batutsi bumva ko bazamuka muri revolution bakajya muri republika bakava mu bwami ariko rero siko byagenze kuko Kayibanda nawe yageze aho ngaho umugambi akawutezukaho hari abantu benshi hari amashyaka ya za radiri ari gutwaza ba munyankuge abantu bagiye bafatanya nawe ndetse ubwo twavuga yenda ko tutabiciye iruhande ko nambonye umutwa agomba kuba yarageze aho ngaho bakamwigiza ari wari perezida w'agateganyo tugakomeza tukavuga ko abantu bagiye bateshwa umurongo kandi baragiye bafatanya muri iyo revolution ndetse abantu bakavuga ko hazamukiye n'ikibazo cya kiganduga kwari nawe cyatangiriye ibi byose rero abantu Jacques ntaguciye mu ijambo umuntu yavuga ko iriya myivumbagatanyo yo muri 59 ariho Inzigo ya mbere yavuye y'abahutu n'abatutsi isa n'ihembera ibintu by'ubu ngubu urebye nibyo nta no kubica iruhande kubera ko ibi byatumye nubwo hari hasanzwe hari ibintu by'ubusumbane twese tuzi cyane cyane ko ingoma y'abatutsi ishingiye ku bwami yakandamizaga abahutu ariko nanone ikibazo cyaje kuvamo nuko no muri iyo revolution byashoboraga kuba byabukundi ku buryo yenda abamwe bafatanye n'abandi ndashaka kuvuga rubanda rugufi muri rusange bakaba yenda bakumvisha abategekaga icyo gihe ko bagomba nabo gufata ubutegetsi bagasangira ibyiza by'igihugu ariko abantu ntibabashe guhunga niba nahunga kandi ngo bazahereyo n'abasigaye mu Rwanda ngo babuzwe ibyiza bya revolution ndibuka ko hari umututsi wari minisitiri wa Gatsimbanyi agomba kuba ataramazemo igihe kirekire ndetse wajya kureba mu marembera ya Repubulika ya mbere bagomba kuba nta batutsi bari basigaye mu myanya myinshi igaragara ibyo nabyo ni ibintu umuntu agomba gutobora akabivuga. Urakoze Jacques ubwo turi bubigereho wenda inkurikizi z'ibyo byose muri politiki y'ubu ngubu none se tuvuge ko Kayibanda nyine yafashe ibyiza bya revolution kandi koko nibyo yakoze igikorwa gikomeye kuko yakuyeho ubucakara bwari bwibasiye imbaga y'abahutu n'abatutsi batoya hanyuma nyuma ye nawe Habyarimana aravuga ati nawe urimo uratatira igihango nawe nkukuyeho Habyarimana nawe byagenze bite Habyarimana amaze gukoraho ubutegetsi bwa Kayibanda mu cyo twakwita kudeta ndetse no kuvuga kubukoraho n'ingufu akoresheje ingufu za gisirikare Habyarimana yazanye icyo yise revolution vuguruamuco abantu benshi ndetse batumva uwo muco wavugurwa ngo wari wo nawe rero ikibazo cyari gihari yari yabonye ko ubutegetsi bwa Repubulika ya kabiri hari amakosa bwabashe kugera yo kunga abahutu n'abatutsi abahutu ubwabo hagati yabo cyane cyane ko bacitse mu bice mu byo bise gutuma umurongo ngira ngo ibitabo byinjira amateka arabyaritse ntabavuga ko hari umuntu ari kurenganya hano Habyarimana yatekereje ko yenda aramutse yifashishije agacu gake k'abatutsi abo twakwita yenda abatutsi elite bariye nka bariya bakatabarwa ba murinda ngabo basha mu kiga cyangwa se ba rwigara ndetse n'abakaje guhakwa ndetse ntabwo twakwirengagiza na Musenyeri Bigira Umwami akavuga ati abangaba yenda nibo bashobora kuba baba icyitegererezo cy'abandi batutsi ibyo ntabwo byigize
byerekana ko abatutsi nabo bari mu rugero rwo gusangira igihugu ibyo rero nabyo bikaba byaratumye na none bitagira ireme rifatika ryerekana ko ubwoko bwose buri hamwe ko abantu bashobora kubyisangamo ndetse hazamo n'ikintu Gaspari tujye tubivuga ko byakabaye ugasanga noneho abanyenduga abo twita abanyenduga cyane cyane abantu b'abapolitisiye b'igitarama bishwe ku butegetsi ndetse twavuga ko ari ku butegetsi cyangwa Habyarimana niho batikiriye aho ngaho rero habayemo icyo nakwita igisebe gikomeye inzigo ikomeye na n'ubu usanga itandukanya ubwoko bw'abahutu bakomoka mu nduga cyane cyane gitarama n'abakomoka mu cyo twakwita urukiga mu majyaruguru mu ruhengeri gisenyi cyangwa se na byumba ugasanga ndetse bifata n'abantu bose bigira ingaruka mbi ku bantu bose twabitangiraho n'ingero kuko nge nigeze ku gitarama n'umunyeshuri mu mashuri yisumbuye ngezeyo rwose nganira n'umuntu arambwira ati ukomoka he twari twatangiye gushyikirana neza tuganira dusangira ndavuga nti nge nkomoka mu Ruhengeri aravuga ati ehego Ruhengeri mwakabyarwa ati ba bantu batwiciye abantu rwose ahita ahinduka kandi ubundi twarimo dushyikirana keke ko n'abandi b'umunyakigali urumva ko ako kantu kahise kanyibutsa ko amateka inzigo abantu babafitanye igenda igira ingaruka ku bantu bose ye Jacques reka wenda ducishe makeya tukongere dusubira inyuma ubwo dushatse kuvuga inzigo n'inzika bya mbere byatangiye kuri Rucunshu no kuvuga hagati y'abega n'abanyiginya no kuvuga hagati y'abatutsi ubwabo umuntu asimbutse tukagira muri 59 no kuvuga ko inzigo n'inzika byafashe hagati y'abahutu n'abatutsi Kayibanda amaze gufata ubutegetsi haza guta umurongo no kuvuga ko hagati y'abahutu ubwabo abo bataye umurongo umuntu yavuga ko bagumanya inzika ntabwo ari inzigo hari reka hanyuma rero hagaza 73 aho bari ya abapolitisiye bagiye gufungwa bakicwa bagapfa urw'agashinyaguro umuntu yavuga ko ari inzigo hagati y'abahutu n'abahutu ngira ngo naho ngaho nibyo tumaze kuvuga rwose naho turi cyane cyane ku nzigo nibyo wabivuze n'ubwo ikintu nanone cyakomeje kubikabiriza nuko kubera ko FPR iteye muri 90 hongeye kuza ikindi cyuho cyavutsemo nanone indi nzika ariko ivamo n'inzigo kubera abantu bafunzwe batekereza ko babafashije FPR yari ivuye i Bugande cyane cyane gutera u Rwanda abo ngabo nabo ntabwo bigeze bihanganira ko ibyo bintu byababaho umuntu yavuga ko bari bafite inzika ku bahutu babafunze bari bafite inzika ahubwo bije mu mashyaka bibya n'inzigo bakumva byanze bikunze barandura ubutegetsi bwa Habyarimana n'ababurimwo ndetse ngiye nkunda kuvuga ko ibintu byose no kuvuga ko byakabaye nkuri ya premier ministre wigeze kubaho witwa twagira mungu yarafite rwose inzigo yo kuvuga ati ngiye banaramfunze bambuje umwanya nta kuri byagenda byose nibishaka birangire nitura tugabane niwanga bimeneke iyo ni inzigo cyangwa ni inzika iyo ngiye ni inzika urebye ariko ijya kuba inzigo kuko impamvu yari inzika uwo muntu nka twagira mu mvuga yakwihimura kuri Habyarimana umuntu umwe ariko none ugasanga bigiye mu kintu cyose cyo kuvuga ngo abakiga bose bikaba inzigo rero abakiga bose nuko bahirika kandi ibyo bintu byaravugwaga mu gihe cy'amashyaka mu gihe cy'ibiki byose ngira ngo umuntu yavuga ko ari inzika kuko byashobora kurangira nk'iyo Habyarimana avuga ati twagira mu ngungu ino dutegekane cyangwa se akavuga ati MDL nimureke tugabane ubutegetsi ni ikibazo cyari kurangira naho mu nzika twavuze ko ikintu cyangombwa no guhora ntabwo rero byoroshye ngira ngo umuntu yavuga ko ari inzika jaka ndumva aho ngaho twari tugiye kure n'inzika yenda iba ari ndende ya n'inzika iba ari ndende kandi igenda ifata akarere aho gufata umuntu umwe cyangwa se abantu babiri ugasanga ifashe n'ikintu nakwita cya muvoma politiki cy'abantu niyo abantu babafatanyije mu ishyaka ugasanga baraciwe bakavuga ati reka da bibi bariya n'abanyapolitiki ariko bahangaha cyangwa se b'ubwoko aho niho twari tugeze
niho twari tugeze ubwo ni ukuvuga ko mu mashyaka mbese mu mashyaka nanone ni hagati y'abahutu ubwabo haje ikintu cyitwa inzika inzika ihehere kuki inzika ishaka kugira ngo bagabane ubutegetsi ishaka kugira ngo hariya bivuga bati have impaye cyangwa se waranyirukanye kandi nange nanishoboye gutegeka wanze kondya urumva rero bari bafite inzi bamwe bari bafite abandi inzika ni ngira ngo niko twabivuga Yeah, niko twabigenekereza ndetse tukaba twanazamukira ku butegetsi bwa FPR bwaje muri 90 niho bwabatangiye mu cyo bise intambara yo kwibohoza ariko twakwita guerre de libération ariko none haje kuzamuka mu inzika kuko hari abahutu bavuze batereka tujye muri FPR kwere yenda impamvu z'uko dushaka kwihimura kuri yanzika habyarimana n'ubutegetsi bwe ndavuga nka bakanyarengwe ndavuga nka babizi mu ngo pasteur ndavuga nka basendashonga bari zinde barafunguye muri gereza ubwo inzika yari iyo ngiyo ubwo rero hagataho ngaho ngabo nabo ntabwo bigize abenshi urabona ko barapfuye n'abatarapfuye bigijweyo ubwo rero ibyari kongera kuvuga bati abahutu n'abatutsi bashobora gukorana byatangiye kugaragara ko hari ikibazo ndetse birongera bihembera icyo nakwita inzigo kuko abantu batekerezaga ko icyo gihe ari uburyo bwo gukora icyo nakwita ngo ubwiyunge uribuka ko habaye na guverinoma ubashaka kwita y'ubwiyunge rimwe batwagira mu ngu n'abandi navuze haruguru ariko urabona iyo bagiye hagati aho ngaho none ikintu cyaje gutangaza abantu ko n'abatutsi ubwabo haje kubamwe ikibazo cyo gutandukana ndetse ubu ngubu tubyumva ku maradiyo hose turabikurikira abapfa abahigwa ibuno kuva iyo nzika namwe mu batutsi yongiye gukomeza uretse ko yenda abantu batavuga ku buryo bugaragara ko urabona ko ari ibintu bituruka mu mateka yose twakwita za Rucunshu guhemukirana kwihimuranaho ndetse no gushaka guhora muri ibyo uvuze by'abatutsi bavuba ha koko inzika zirahari kuko baricanye uribuka ko bagize batya rwigara bakamwica bakamugongesha ikimodoka ndetse umuryango we wajya kumureba ugasanga ugihumeka uribuka ngo kuba mushyize mu kigunira agihumeka bayarangiza bakagenda bakamukubita inyundo bakamugarura umutwe wajanjaguritse yapfuye twavuga birabyo kurasa kaberasiyeri bamurasa ku manywa y'ihangu kandi ntihagira anyete ikorwa ngira ngo yazize ibintu byitwa solidarite kibuye ni ibintu bikomeye cyane ngira ngo narwigara nibyo yazize kuko burya abanyakibuye benshi baravuze bati twatakaje abantu benshi hariya muri za bisesero na hehe ku kibuye mu bintu bya genocide bibatakaje abantu benshi cyane b'abatutsi bariya rero bigeze kuba ishyaka ikintu kimeze nk'ishyaka umutwe witwa solidarite kibuye ariko mu bintu bashakaga babazaga ubutegetsi harimo kuvuga bati twatakaje abantu benshi ariko tubona ubutegetsi bwose bufitwe n'abantu bavuye ibugande nkaho twebwe twagumye mu Rwanda tukaba ibitambo tutagomba kugira icyo tubona kuri ubwo butegetsi ibyo rero nibyo byatumye aba bategetsi ba FPL bavuga bati bari abantu nibyo nanone ubutegetsi ubutegetsi ngira ngo nabwo turaza wenda kubivugaho bukurura inzika n'inzigo urumva Perezida Kagame n'abamukuriye baravuze bati ni ukubakuraho twavuga kandi nka rwisereka burya ngo yarafite se rwose wari umushefu ariko akavuga ati ibintu by'akarengane ngo yari umushefu n'ubu baracyamuvuga rwose n'ejo wundi hari umuhungu witwa Rutabana watanze ubuhamya ariko ngo yari umuntu rwose ufite amajyambere mbese yari ameze nka Karekezi mu Buriza burya hari undi mushefu witwa Karekezi wigeze no kugira umukobwa wakoze kuri radio Jacques witwa Rusia Karekezi burya nawe ari mu bantu bake b'abatutsi bagiye bavuga bati abahutu nabo ni mu bahamasambu bahinge ndetse mu bahe n'inka ashaka ko haba akarengane kavaho n'uriya rero isaba rwiserekana ngo niko yarameze indi nzigo twavuga n'iriya yakwica Karegeya ngira ngo iyo miryango y'abatutsi hagati yawo nayo iracyafite ifite inzika ubu ngubu ikiziritse niko twabivuga Jacques urebye usomye amateka y'u Rwanda yaba hagati y'abahutu ubwabo abatutsi ubwabo ndetse n'abaturage contre abategetsi harimo inzika ndetse nuko twakomeje kubivuga burya abantu iyo bakeneye guhora nta nubwo no kwica abandi gusa guhora bishobora no kubabuza ibindi bintu cyangwa kubangaza ariko nkuko umaze kubivuga abantu bagiye bumva ko nta mututsi ubaho cyangwa ubwoko bwose bamwe abantu babigusa abantu bagiye bumva ko nta bahutu
cyangwa abahutu bose babababi, ibyo ngibyo ndabirwanya inshuro ijana ku ijana. Ubwoko bwose bugira abantu, kuko twabivuze, bugira abantu bafite ingengabitekerezo yende yo kugira nabi, n'abafite ingengabitekerezo yo kubaho neza, yo kugira neza, yo kugira ubwubahane. Nk'abo bashefu b'abatutsi wavuze, barahari benshi cyane mu turere twose, babanagaho neza n'abahutu, bakanabubaha. Ntibabuze kuba abo nakwita abashefu, abatwari. Icyo kintu abantu bajye bakimenya. Nta muntu ugomba gufata ubwoko bwose ngo yumve ko ubwoko bwose ari bubi. Ntibishoboka. Ni imibonekere mibi y'Abanyarwanda cyangwa se y'abantu bamwe, niko nabyita. Aho ngaho rero nshatse ngo bitsindagire Gaspari. Yewe, urakoze Jacques. Ibyo uvuga nibyo, nta bwoko bubi bubaho, ahubwo haba abantu babi mu bwoko bwose. Ibyo ngibyo nibyo rwose, kuko nta wafata igikumbi cy'abantu bavuga ngo batutsi ni babi, nta wafata igikumbi cy'abantu bavuga ngo bahutu ni babi. Nibyo Kagame nyine, Perezida Kagame, nabyo turi bubigereho. Nibyo mvuga nti ahembera Inzigo, kuko ntabwo wajya imbere y'abana batoya ngo babwire ngo basongo barabicanye. Wenda muri abo bana harimo base kuko bicanye, ariko ntabwo bavuga ngo basobarikanye ngo mugomba gusaba imbabazi. Urumva ni ikintu mu Gifaransa bita cyakomatanya, cya globalisation, itari yo rwose, kandi umutegetsi atakwiye kuvuga. Ni bya bindi rero byo guhembera Inzika twahoze tuvuga, ni ikintu gikomeye cyane. Mbese Jacques, reka twongere twitsise kuri iyo Nzika bambe ku Nzigo hagati y'Abahutu n'Abatutsi, kuko niyo bakomeza guhembera. Urumva twavuze ko wenda yavuye muri iriya mivumbagatanyo ya 59, Abatutsi bakajya hanze bakavuga bati bariya Abahutu tubafite Inzigo, tuzagaruka tuzabamara. Inzigo irahari koko, kuko uretse abo bateye bari bafite Inzigo bayifitiye Abatutsi, bari bayifitiye Abahutu, ariko ntawatinya kuvuga ko Abahutu batewe hariya muri za byumba muri za 90, bakabatsinsura rwose, bafashe iyo ubwo buhamya bwa Rutabana ejo bundi navugaga, yavuze ukuntu hariya muri za byumba bagiye bakica abantu bakajya babataba ngo bagire bakababwira bati nimubataburure, bakabataburura bikabananira, bageze aho bazana cya kimashini cya gitiyura, aba aricyo gitiyura kibakuramo imirambo bajya kuyitwika, kubera ko bavugaga bati wenda nketi zazidufate. Urumva abo bantu bose biciwe abantu bafite Inzigo, bavuga bati bariya abantu bateye ba FPL ni Inzigo. Urumva ahantu byahereye, ariko bari nabo bati namwe muri Inzigo, niyo mpamvu tuje kubica tukabamaraho. Icyo kibazo urumva ko gikomeye. Ngira ngo Jacques, ibyakurikiyeho wakomeza ukabibwira abatwumva. Ngira ngo naho ngaho ipfundo riri Inzigo hagati y'Abahutu n'Abatutsi. Ipfundo naho riri, nanone ugasanga ko twabivuze, gukomeza kubihembera ari byo bikomeza kudukurikirana. Ndakeka ko amasomo tumaze kubona arayo kuva kuri Rucunshu, arayo muri revolution ya 59, ariko ubutegetsi bwa Kayibanda, ubutegetsi bwa Habyarimana, ubutegetsi buriho ubu ngubu mu Rwanda, ibintu byose ureba bibaho no guhembera. Ni have mpage kandi uhave nkwishe, cyangwa se nkwishe ngutsinziye n'abawe, cyangwa se mbangaje. Ibyo ni ibintu nkeka ko bitazagira aho bigeza igihugu, bitazagira aho bigeza ubwoko navuga bw'Abanyarwanda. Iyo uvuze ubwoko bw'Abanyarwanda, ashaka kuvuga Abatwa, Abahutu n'Abatutsi. Noneho rero umuganda w'abantu ubu ngubu, bose baba bari imbere mu gihugu, ni ugutsinsura ibitekerezo byo guhembera Inzika n'Inzigo, n'icyajyana nabyo byose, haba mu magambo, haba mu kubyandika, cyane cyane no kubisesengura Gaspare, kuko abantu ntabwo bajye bamenya ibyo ari byo ngo bamenye mbese aho baguye. Kandi iyo utamenya aho uguye, ntabwo ushobora kumenya uko wazanzamuka. Noneho rero umuntu yavuga, dukomeje n'ibyo by'intambara hagati y'Abahutu n'Abatutsi, nkubwiye ko abo Batutsi baje bavuga ati dufite Inzigo, tugomba gutsinsura Abahutu. Nibyo nakubwiraga, urumva ntibashyiragamo itandukanirizo ngo bavuge bati aba baturage ntacyo bakoze, ariko barazaga igihiriri byose bagatsinsura, bakanaga mu byobo, baraje bagera hariya. Nkanjye nago urugero Jacques, buryo iwacu ntabwo ari kure y'umupaka cyane, urumva bavuye za kuri ku mupaka baraza bagera iwacu, ndibuka ko baje batsinsura abantu bose bageze aho. Rero aho bafashe haba zone tampo, Jacques, nkubwiye abantu bacu batsinsuye abantu b'abaturage harimo na data daye, usanga baravuze bati aba bantu bose ni Inzigo. Nko kuvuga bati Abahutu ni Inzigo byerekana ko mu ntambara yabo baje bavuga bati Abahutu ni Inzigo. Reka rero bigera 94 bahanure
iriya ndege ya Habyarimana yanzigo nanone yongera izamuke mu bahutu nabo birare mu batutsi FPL nayo ubwo yabaga yirara mu bahutu urumva yanzigo hagati y'abahutu n'abatutsi rero ni inzigo ikomeye cyane ubwo umwe yazanye mu mujinya murandura nzova ati ndatera abahutu mbamareho umuntu nawe yaravuze ati nange ndirwana ndarwana mbamareho urumva abantu kubera izo nzigo zabayeho kera zigikomeza ubu ngubu bose bashaka kumarana Jacques sinzi ibyo mvuga niba aribyo Oyora bivuze ahubwo niyo utanabivuga gye nari kubivugaho kuko tugomba gukomora cyo tugakoma n'ingasire ari abahutu harimo abafite ibintu byo ku gukora inzigo cyangwa se bafite inzigo ku batutsi ari n'abatutsi bafite inzigo ku bahutu none ugasanga ikibazo kirimo nuko bifata abantu bamwe twakwita afite uwo mujinya w'umuranduzi twavuze ugasanga no bibaye ikibazo cy'ubwoko bwose wavuze ukuntu FPL yaturutse hari ibyumba muri za Ruhengeri iza idasiga niyo ubwo rero nokuva ko bigeze mu 94 hamaze gupfa abaperezida batatu nakwita abahutu ari ndadaye ari ntaryamira na Habyarimana abahutu ndetse w'umukare bavuze bati ni intambara y'abahutu n'abatutsi reka twirwaneho naho byavuye none batangira kujya muri ya mateka kera bakavuga ati nubundi baraduhatse nubundi baraduhemukiye uhemukindi undi ninde nibitari byo bakabihimba ugasanga no ikivunye cyacu cy'abahutu n'abatutsi cyabaye icyo nakwita agasabane ku kwicana kubikiyunzigo iniyo utabivugaho nari kuvugaho s'abatutsi gusa n'abahutu bose bakoze ubwicanyi ibyo tubona muri zira za genocide muri ya genocide bakomeza kuvuga kandi tudashobora no guhakana yee umuntu yavuga rero ko iriya ntambara mbese nkuko twoze tuvuga imwe byo guhembera inzigo twavuga ko ari yongeye guhembera inzigo nibyo rwose nibyo yenda iyo tuza kugira amahirwe efe yateye iturutse ibugande ntibashe gutera cyangwa se yanatera yenda bigahagarira aho byari bigeze mu byo twakwita imishyikirano ya Arusha iyo nzika n'inzigo inzika yashoboraga kungwa cyangwa kubera ko abantu basangiye ubutegetsi inzigo ishobora kuhaba ariko rero n'abantu bakayiganiraho bagafata icyo twakwita ingamba bakavuga ati ibintu byarabaye mu mateka tuzi uko abantu bahemukiranye ariko rero ntabwo bigomba gukurikirana abantu uko abantu bagiye bakura cyane cyane ko abantu uko bakuze niko n'isi ikura n'ibitekerezo bikora n'uburyo bwo kureba ibintu byabayemo ko bitandukanye yenda n'imyaka yashize Jacques rero reka ngaruke mu mateka inzigo buryo cyari ikintu giteye ubwoba inzigo bicaga abantu bageraho urubande gatabaza iti ni muna muri cumi kuna muri cumi byavugaga iki kuna muri cumi ni ukuvuga ko wazaga ukihorera ukica abantu imiryango igashira ukagenda ugashakana n'abakuruka bicuka mbese urabona igisekuru cy'umuntu uragenda ukagenda ugikurikirana niyo cyagiye hose iyo babyara bawe bagiye iyo basowanyu bagiye bahembese ukagenda ubashaka kugira ngo ubamareho kugira ngo atazagira ubyutsa gatwe akongera kugaruka guhora ibyo bintu rero mu Rwanda ngira ngo nyuma y'intambara byarakomeje kuko FPL imaze gufata ubutegetsi Jacques ngira ngo yakoze icyo bita gukomeza kwihorera ntabwo yina mu icumu uribuka ko bamaze gufata ubutegetsi nta gihe cyashize baragenda bari impunzi aho zarahungiye muri Congo bazira surufaya bazimishamo ibisasu hapfa abantu bagera ku 300,000 niko bajya bavuga muri za mu bitabo no muki kuko mapingi report yabayeho ariko ntabwo barabihishe baba imibare barayihisha kuko bumvise hari bafite isoni abantu bose bapfuye kandi abantu bareba ibyo bintu rero nabyo Jacques byongeye guhembera inzigo urabona amahano menshi twabonye kuva muri 90 kugera muri 94 noneho ubwo nyuma ya 94 birongere bifata ubwicanyi bwo muri Congo tudashobora ntarushobora kubusiba ari ababukoze barabwivugira ku giti cyabo noneho uko twabivuze abantu bose bakagenda bavuga bati no kugenda twicana igihe cyose ibyo bintu rero Gaspar ndakeka ko abantu bagomba kubirebera hafi muri iki gihe bakareba ukuntu abahutu n'abatutsi bahagarika ubwicanyi cyane cyane ukuntu bashobora kureba uko bavugana ku kibazo cy'inzigo bakamenya niyo ariyo ariko tutibagiye ko n'abatutsi hagati yabo bagomba kureba ibyo bapfa kugira ngo bahagarike
inzigo hagati yabo n'abahutu, hagati y'abahutu, kubara ko ibi byose iyo bibaye, iyo harimo icyo nakwita inzigo hagati y'ubwoko n'iki, ibyo ni byo abantu bakurura bakifashisha abantu bamwe mu bundi bwoko bakavuga ati mwebwe muraba hutu bakeya muze mudufashe, dushyigikira ubutegetsi bwacu turwanye bariya batutsi batwigomoyeho. Abahutu bakavuga, abahutu bakavuga ati namwe rwose dushobora gufatamwo abatutsi bakeya mukadufasha ubutegetsi kugira ngo twerekane ko harimo n'abatutsi, ndagira ngo twakomeje kuvuga mu bika byabanjirije. Jacques rero burya inzigo mu Kinyarwanda cyari ikintu gikomeye cyane ku buryo n'abategetsi babyivangagamo kugira ngo bihoshe. Nakubwiye icyo bitaga kuna muri cumu, ni ukuvuga ko baricanaga, noneho umwami ngo yagera akavuga ati ariko bakamubwira bati imiryango hakurya hariya yaramaranye abantu bagiye gushika. Umwami rero ngo yakoraga icyo bita guca inzigo akavuga ati muna muri cumu murekeraho. Icyo gihe rero iyo umwami yavugaga ati muna muri cumu murekeraho, iyo wabirengagaho yavugaga ko wigometse ahubwo akaba ari uhano. Ni ukuvuga ko ndashaka kuvuga iki, ndashaka kuvuga ko tubishyize muri iki, muri ibi bintu by'ubu ngubu, umwami dufite ubu ngubu ni Perezida Kagame. Ni ukuvuga ko ari we wavuga umbye kuvuga ati nyabuna nciye inzigo ngiye kuna muri cumu murekeraho abanyarwanda biyunge. Sinzi niba wowe icyo ubitekerezaho Jacques, uwo muco wa kera aho umwami yagombaga kuvuga ati inzigo ndayiciye ni murekeraho, tukeneye umuntu nk'uwo, kandi icyo gihe yabaga umwami, umwami rero dufite ni Kagame, sinzi niba hari undi wabishobora. Urabona ko no mu Kinyarwanda baravuga ngo umwera uturutse bukuru donc buca wakwiriye hose. Umuntu ushobora kuna muri cumu aba ari umukuru w'igihugu, ndetse mu butegetsi bushya babyita amnesty general, bakavuga bati abantu bose dukeka ko, kuko ntabwo bibona ari ibyo dukeka ko baba baragize ibyaha barahemukiye abandi, bose babonye ihumure nibagi wabo, none ugasanga ntawubica n'ubiciyeho amategeko cyangwa se iryo tegeko rivuye ubukuru rikamuhana. Ibyo ngibyo uvuze ndabyemera, kandi urabona ko mbishyize no mu buryo navuga bw'ubungu bwa kijyambere, aribyo twita kuna muri cumu afite na amnesty general Gaspard. None se ko uwo turimo tuvuga Perezida Kagame ari we wagombye kuvuga ati inzigo ndayiciye nimwe na muri cumu, ahubwo akaba ari ubyenyegeza, kuko uribuka nk'ejo ubundi agiye muri za ngororero yaravuze ati tuzajya tubarasa ku manywa y'ihangu mwebwe abantu, nkaho nta bucamanza bubaho abantu koko barabarasa, wumvise abantu barasa buri munsi mu Rwanda, kubera ko asa naho yaciye iteka ati uzajya atera amahane mujye mumurasa. Ubundi mu gihugu kigendera ku mategeko umuntu utaye amahane ntabwo wamurasa wamujyana mu bucamanza. Iyo umurashe rero ni ukuvuga ko ubuciye ku mategeko ni yanzigo ubukomeza guhembera. Uribuka indi diskuru yavuze ati bariya bavuye hakurya ariya tubaraza turabakira, ati ntabwo twakoze ibyashobokaga ngo tubamare tubamishe imwe amasasu ngo bazajye bagira icyo bibuka. Urumva ibyo nabyo ni uguhembera inzigo. Mbese amagambo Jacques twavuga ko yagombye guhumuriza abantu ntayo twumva, nkaba nibaza rero ukuntu ubwiyunge buzagenda, kuko ngira ngo iki kiganiro tugikora twashakaga kureba uko ubwiyunge bwazaba mu Banyarwanda. Ariko iyo tubonye inyito n'imvugo y'abategetsi b'ubu ngubu uhereye kuri ministre uriya wa ubutegetsi bw'igihugu kaboneka, ugafata bariya abasirikare bamaze iminsi baravuga ba Mubarak muganga, ugafata nabonye ejo witwa Alex Kagame ku Gisenyi, bariya abasirikare bose kubera ko nabo n'abantu bisha abantu benshi cyane muri ibyo bintu byo kwihorera cyangwa guhora, ku buryo badashaka ko ibyo bintu by'ubwiyunge byo kuna muri cumu bibaho, kuko baravuga bati buna mu icumu ibintu bigasubirwamo ibintu natwe byadufata. Sinzi rero uko bizagenda kugira ngo Jacques icyo kintu cyo kuna muri cumu n'ubwiyunge kizabeho, sinzi wowe niba hari kibona uko byagenda. Gaspard birababaje kubera ko amagambo y'abategetsi ariyo ahembera inzika, ariyo ahembera inzigo, twabyumvise kandi abantu bakomeza kubisubiramo cyane ko abantu ibyo tuvuga amagambo mabi tuvuga aradukurikirana. Ujya kumva ukuntu aravuze ati Kayibanda yavuze ko iki gihe n'iki bene wanyu b'abatutsi nibatera tuzabamara, ibyo ni ukuvuga ko yabivuze bakazana n'amadiskuri yabyo, bakavuga bati yenda Habyarimana iki gihe n'iki yaravuze ngo tuzihorera, yenda atari ibyo yashaka kuvuga cyangwa se yarabivuze nabi. Amagambo umaze kuvuga n'iby'ubutegetsi buriho ubungubu, byo tunumva n'ubungubu, urumva ko abo bantu bose dufite batuyobora
bagomba kuba hari ibintu kubera ubutegetsi ndavuga buryoha bashobora kuba batumva cyangwa se baba bafite ubwoba. Ibi byose biterwa n'iki Gaspari ndabisuramo gatatu, ibyo byose biterwa n'ubwoba, ibyo byose biterwa n'ubwoba ubutegetsi abategetsi baba bafite bigenda bakabavuga amagambo gusa kugira ngo batere icyoba abantu bakomeze kumva ko bishoboka ariko bigera aho ngaho ubwoba. Ubwoba ubundi la peur paralyse l'effort. Iyo umuntu afite ubwoba ntabwo ashobora kwinyagambura ngo yakore ibintu byiza. Nicyo kibazo cy'abantu n'ubutegetsi. Njyewe nkaba mbona rero umuti urahari kandi urashoboka kandi uzabaho na sosiyete nyinshi zabayeho, Abongereza, Abarwanyi n'Abafaransa hano muri Canada. Hari icyo nakwita inzika y'abanyakanada b'Abafaransa n'Abongereza, kubera Abongereza batsinze Abafaransa hano muri Canada basa nk'abayoboye igihugu. Ibyo bibaho ariko bigera aho ngaho abantu bakabishyira mu buryo bw'ubwenge. Gaspar, hallo Gaspar, ndakumva Jacques. Noneho rero nkakeka ko hagomba kuba umuti ushingiye ku matsinda y'ubwiyunge. Noneho tuvuge nk'abantu bakavuga ati twebwe twumvise mu mateka yacu ko abega n'abanyiginya hari ikibazo, hakava umuntu avuga ati njyewe ngomba kuzahira icyo kintu ko nakiga ndi umwega ngashaka n'undi muginya tukakiganiraho tukacyandikaho icyo kintu tukagigisha abantu bumva ko yaba ari inzigo cyangwa se yaba haba harimo inzika. Abanyenduga bakavuga ati nawe twe tugomba kwiyunga n'abakiga byibuze tukabiganiraho ko hari ibyo twapfuye, hari aho twaturutse, ndetse nkunda kumva harimo inzigo yo kumva ko ngo abakiga bishe abanyapolitiki b'Igitarama cyangwa se abantu babo, ariko nkanjye ntabwo nishe kandi ndi umukiga. Ni ukuvuga ko hari n'undi munyenduga wumva ko ntamwiciye, ariko rero muri rusange abantu bakumva ko ubwo burere bugomba kugirana inzigo. Wajya ku Batutsi rero n'Abahutu ni ikibazo cy'umuzi kigomba no cyo gukemurwa giturutse hejuru nk'uko abivuze umwera w'ibukuru bucye wakwiriye hose. Abo nakwita yenda abahoze muri mu nkotanyi cyangwa inkotanyi ubwazo nawe uzagombye kurangiza ibibazo byabo, kuko iyo umwe avuye mu nkotanyi akaza mu bandi agenda avuga ati mfite inzika mumfashe nihimure kuri bariya. Ngero ahangaha uko bibona Gaspari, ndakumva nabiriye bavuga ngo hari amashyaka 10, 50 niba n'abantu bavuga turashaka impinduramatwara mu Rwanda nge kuri nge rwose abantu bose bumva barwanya ubutegetsi cyangwa bashaka impinduramatwara bagombye kwibumbira hamwe bitababujije kugira uduce barimo, ariko nta kugira ngo ubone amashyaka 1,000 yose avuga ko ashaka gutahiriza umugambi umwe kugira ngo bakemure ibibazo by'Abanyarwanda. Ibyo rero bituma abantu bahora birirwa babyinagira buri wese avuga ibitekerezo bye, hazamo na bya bindi byo guhembera inzika ngo bariya ntimufatanye nabo ni Abakiga, bariya ntimufatanye n'Abanyenduga, bariya ni Abatutsi, bariya ni Abahutu, utuntu nk'utwo ugasanga ahubwo abantu bagiye hamwe ngo bashakire umuti w'u Rwanda, ahubwo nabo rikomeza guhembera kwenyegeza nk'uko babivuze iyo nzika n'inzigo. Ubwo rero twakomeza no ku kintu cya nyuma cy'uko umuntu ushobora kuzana amahoro akunda muri icumu mu cyo nakwita minisitiri jenerali ni ubutegetsi bw'ikigali ubu ngubu. Abantu bose bakaba bafungwa bakajya iwabo, abitwa ngo bafite ibibazo bya politiki barigo bakaba nabo bafungwa bakajya gukora ibitekerezo byabo muri politiki hari, ndetse n'abantu bavuga bati turi muri diaspora bakaba bagiye iwabo bakajya kubaka igihugu. Kuko ikintu cya mbere nkeka kigomba kuba Gaspari ni ikintu nakwita cy'uko abantu bagombye kugira imitima yo kubabarirana. None se Jacques, bizashoboka kandi abantu bamwe nk'uko bivuze bafite ubwoba, urumva nk'ubwo icyo uvuze uti baca iteka bakavuga ko ibintu byose bihagaze, noneho bakareba uwahemukiye undi uwiciye undi, ariko urumva hari abantu bamwe bicanye badashaka
kugira ngo bije hanze ibyo naho zimvuga bari abasirikare bo muri FPL ni benshi cyane iyo urebye umuntu wujuje stade y'ibyumba akayimisha mu rusasu ugafata ibingira wafasha abantu 10,000 za kibeho akarangiza ni benshi abo bantu bose rero bari kumwe na Kagame na President Kagame urumva nibo bamugira inama aho kugira ngo bavuge batereka tukuna muri 10 dutange ihumure noneho ibintu tubisubiremo baravuga bati ah kwa badufunguye ibintu bikomeye cyane nta wabivamo ibyo bintu nta wabisobanura none se wazobanura ikintu impunzi z'ikibeho wazimisha muri rusazo ukagarika abantu 10,000 Jacques ubwo bwo bangira ngo wakomeje kuvuga nibwo nicyo kibazo gihari buzashira bute ubwoba nubundi buzagera uburangire kuko nta kura makudapfa ntago mitarangira byo abantu bagomba kubimenya ndakeka rero kugira ngo niba abantu bashaka gukora umutugaragara wo kugira ngo Inzika n'inzigo bireba uko byakemurwa abantu basangira ibyiza by'igihugu ndakeka ko ntabwo ndisubiramo nabivuze nuko abantu mu matsinda make y'ubwiyunge abantu aho bari hose bakumva ko batangira kwiyunga ndetse nibyo nakomeje kuvuga no mu mashyaka ubwayo abantu bakavuga ati ntabwo bikiri ngombwa ko dutangira gucagagura nawe tugomba kureba ibibazo by'ingutu by'umuzi bireba iki gihugu cyose ubwo rero abantu bagiye bashyize hamwe bagatangira kwiyunga umuntu yiyunga na mugenzi we udutsina duke abega biyunga n'abanyiginya abanyenduga biyunga n'abakiga abatutsi biyunga n'abahutu abantu bo mu nkotanyi nabo bashwanye biyunga ku giti cyabo aho ngaho ndekeka ko mu mutwe wanjye niko society itangira kwiyunga none ku buryo abantu bagira bakavuga atari ko dore ko ikibazo giteye nta no kugitinya abantu benshi bavuga ngo ngo nabandi bazabikora nabandi bazaruka iki ni ikibazo urabona cyakarande kiri mu Rwanda kitazarangira kigomba kugera aho cyatangirira naho cyarangirira se Jacques wavuga iki kuri ari amashyaka amwe avuga ati hagomba ibintu bimeze nka vérité de conciliation ari amatsinda yabaye nko muri Afrika y'epfo hagati y'abirabura n'abazungu bakavuga ko bagiye bicana bakavuga uwishwari we bakababarirana mu Rwanda kugira ngo ibyo bintu bibeho nkuko amashyaka nk'aya mashyaka ya FDI n'andi mashyaka bifatanyije mu byo bita P5 PS mbera kuri RNC na PDP imanitse na More People Congress uziko bafite ikintu nk'icyo kivuga ngo ko bazashyiraho bafasha ubutegetsi bashyiraho ibyo bintu byo kwiyunga bya vérité et conciliation ese urumva koko byakemura ikibazo Jacques ibyo bibazo byakemura ikibazo giyewe ndabyibuka ko intambara na genocide yo muri 1994 imaze kuba nge numvaga ko ari wo mutu uzabaho numvaga ko FPL ibonye ubutegetsi ko ari byo yashakaga kure no ubungubu ari igihe cyo kunga abantu rwose nari mfite icyo nakwita une illusion donc une utopie ariko mbibona hariya ndakeka ko twarasa amahirwe yo kubikora haratwarasa amahirwe yo kubikora nkuko bikoze muri South Africa nkuko babikoze ahandi bakavuga ati dore ubwicanyi bwarabaye dore ndetse ababikoze ni abangaba muri vérité et réconciliation umuntu avuga ibyo yakoze n'ibyo yabonye n'uko byagenze ntacyo yikanga kugira gusa ngo abantu babyakire bahuzwe amarira ubwo rero uwo mugambi ni mwiza cyane gusa icyo yenda ngaya amashyaka ni ukubera ko usanga hagati yayo atumvikana n'ukuntu yagombye kwibuka abantu ugasanga harimo bya bindi by'inzika n'inzigo ninde wishe yishe bangahe yabishe ryari ibyo rero niyo byarangiye abantu biganiraho mu buryo nakwita bw'ubusirimu bakabitekereza bakavuga ati ahubwo twebwe ubwo tubonye icyo nakwita forum aho tubiganira mu mashyaka reka tubivugeho n'abandi bazaturebereho niba rero n'amashyaka ahubwo adatangira ngo abikore neza kuko mbivuze bamwe baravuga ngo ntibazibukira hamwe nkeka ko nanone ari gukomeza guhembera biriya twavuze by'inzika n'inzigo bikomeza guca abanyarwanda mw'ibice Jacques rero ubwo dusa n'abanzura navuga ko twasaba abantu bose kuna muri 10 ni ukuvuga kuna muri 10 ntabwo ari ukuvuga ko ufite 10 iryo jambo ongera usubiremo ndavuga nti twasaba abantu bose kuna muri 10 ni ukuvuga abo banyamashyaka badashaka guhura n'abandi
kandi koko byaragaragaye ejo bundi twibuka kumva umuntu ati no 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 ati ngiyewe ntabwo naza kwibuka ibyo mugiye gukora ngo ni misaya y'abahutu n'abatutsi ati ntabwo dushobora gushyira hamwe genocide yakorewe abatutsi n'ibyo byanyu by'abahutu urumva nk'uwo ngo nawe ntabwo yari yuna muri cumi iyo ufashe bariya abatutsi hagati yabo bagenda bati tugiye kwibuka karegeya tugiye kwibuka iki nabo baragenda bakavuga bati kagame yaratumaze nabo urumva ntibari buna muri cumi Kagame nawe yavuga ati aba bana b'abahutu ni inzigo mbese bajya no muri ibyo kwibuka ugasanga barimo barabeshyira abahutu kugira ngo bakomeze babafunge Jacques wabonye nk'ahantu bavuga ngo bayitemye ariko ngo yatemwe ngo niyo umucika cumu bashaka nko kuvuga bati n'abahutu ntabandi iyo berekanye ijo nk'iriya y'inka igikano cyenda kuvaho Jacques ni ukuvuga ko baragenda abantu abahutu bo muri ako karere bose bagatsinsura ubo batishe bakamujyana mu munyururu cyangwa se bakavuga ngo ngo hariya ngo twasanze ngo umuntu wavuze ngo tuzongera tubatsinsure bagafunga abantu icumi ugasanga mu kandi karere ngo twasanze ngo umuntu wanze ngo kuza mu biganiro by'ubwiyunge ngo bakabafunga wari uzi ko iyo muri iyi minsi yo kwibuka bafunga abantu barenze nk'igihumbi buri mwaka Jacques kubera ko abo bafunze za gacaca benshi bamaze gupfa abandi bamaze kugira burya buri cyunamo bafata abandi bageze nko ku gihumbi mu duce twose tw'u Rwanda urumva rero ni bya bintu byo guhembera inzigo ntabwo ari ibintu bizarangira vuba icyo rero navuga reka nanzure nuko twasaba abantu bose kuna muri cumu ariko cyane cyane ku bategetsi bari mu Rwanda kuko nibo bagomba guca inzigo nicyo umwami yaberagaho nicyo umutegetsi aberaho Jacques ndagira ngo ushimire urakoze Jacques nawe urakoze cyane rwose kuba wanzuye neza